Amajoro y'inkanka, nk'amajoro yandaje, gusa igihe byantwaye nawe namusimbuza. Oya, oya, ngo matale, icyo unkorera byose ndabibona, ngo mashale, sinzemera kuzigera ubabara amatale, sinzemera yo kuzigera uba umashale your body naku nobarira your barira dusulaka duha tombe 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 totwa. Sinavuga ibyo ntazi kuko gakwege urabizi. Oya. Sinavuga ibyo ntazi kuko njye sinavuga ibyo ntazi kuko nawe urabizi. Ah, niko bavuga, sinavuga ibyo ntazi kuko nawe urabizi. Tombe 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 totwa tombe. Aya masaha se ninde urimo gukomanga kandi? Tombe tombe, ah. Haya, chérie. Eh, nananiwe sana. Bimeze bite? Byari byiza. Ni sawa? Meze bon. Wishimye? Wishimye? Ahubwo wowe wishimye? Eh, Ntabwo cyane. nabyumva. Ni neza? Yeah. Ubundi niwe wanjye. Ariko byari fresh. Ngamfungira neza umusatsi. Ibi biboro se byanyu uko babifunga, ibintu mugenda mukurura inyuma. Ko wabashije kuyihambura. Eh. Apuka mbisokoze uko byogoshe. Eh, babifunga Kora neza bate? nyine ngende ndi mwiza Apu, nk'uko wasanze ndi bubishyizemo hano gutya urabyirangiriza ariko. Kwangama, shyiramo neza. Mohe. Mohe. Uretse wereke ukuntu babikora. Ehe. Gutya. Ubundi ibi bintu ninde wabigusutse? Ni umuntu. Eh, okay. Simbona se wabyikoreye. Mbaye Aho ni mwiza. fresh. Kundeba nabi sinabwo bwemere ko ninjira. Arewe mwaribonye ko ubu se ushinzwe iki ku buryo natuma winjira hano? Hano hinjira umuntu uhafite icyaha ashinzwe gusa. Mwese bivuze ko umuntu wese uza hano afite ikintu aje kuhakora? Cyane rwose, nta kintu cyo kuhakora ntabwo wahinjira rwose. Gakwege, ntabwo nakwinjiza, izina ry'Imana. Ok, ubwo rero kandi isubire ibyo nari nkuzaniye ibihombe. Eh, deal se? Ego. Ngewe wari uyinzaniye? Yewe, ugira ngo se sinakinaga? Agakwege, nkunda ibintu by'imikino, ntakinaga da, nanakwinjiza niba ari deal. Oya, njye ntabwo nkunda abantu bakina mu bintu byinjiza amafaranga. Oya, humura, ahubwo se ni iyihe deal? Shani, umunsi wabonye gute ku kazi? Umva, akazi kare kabaye karekare, ni ukuri kw'Imana. Uzi ko akazi ngiye, ni ukuri kw'Imana, uyu munsi nari nzi ko ndi butahe kare nkajya muri salon nkagera gute, ariko shaka akazi kabaye kenshi. Ariko ndakeka ko kubera uno munsi ari kuwa kane ashobora kuba atari kwinjira muri Tutu, weekend. Uzi ko ari byo kandi koko ejo ni congé ahari. Nibagiye kubwira. Mbwira. Wa mutipe mushyashya ku kazi. Ah, ndamuzi, umwe bazanye ejo bundi. Uwo nguwo uriya muremure cyane umbaza uko umbaza uti. Nari ndi muri ofisi yanjye nicaye, njya kubona mbona azanye indabo. Ayowe. Icya mbere ni uko ari umukino ubyara amafaranga nyinjiza, uramenya. Nkayabona neza amafaranga. Yego. Injira, injira, ngwino. Mu by'imisatsi yawe, ariko ndumva utagenda pe, ndumva wakigumira tukigumanira tu. Nakahagumye ariko mu rugo nyine. Ariko yari show, uzi gutanga show cyane. Ahubwo ndashaka gutaha. Ushaka gutaha nonazi sinijye ubikwibukije chérie, waba uretse. Ndashaka gutaha mu rugo nyine. Wowe? Ntabwo bayafata neza. Eh, ahubwo ndashaka itike ntahe. Ndashaka itike. Itike? Itike nyine. Ndagapfuye ushaka. Urumva ndi butahe n'ibirenge nashe kuri moto. Naho se ubundi ugira ngo buriya nakinaga rwose, ntugire ikibazo. Hano ikaze, ni karibu, urisanga rwose, nta kibazo. Ushaka n'icyayi mbwire njye kukikuzanira, ariko nanone banza umbwire iyo deal mfitiye. Okay, nkurikira. Nibwo ari deal y'amafaranga, ariko mbanze nambaye rinete, buriya mbibona neza iyo nambaye zino filime zanjye. Okay, nkurikira nkwereke. Nyereka ukuntu bagakina ako kadege. Urabona ujya muri telefone kujya kureba iyo game. Iyo umaze kugeramo, urabona nyinjizemo 100, example. Uretse gatoya, 100? Ego, 100 ririmo. Mbese 100 rirakina? Ego. Igiceri? Kimwe. Kuri telefone? Ya. None se ikijya kuri telefone kigera aho ngaho nyine kuri uyu mukino gute? Nyine kiva kuri ugishyiramo. kuri Kuri momo. Hey! Ego. Birumvikana. Hanyuma ushyiramo amafaranga gutya, ugakina, ugakomeza ugakina. Iyo amafaranga akomeza kuba menshi, ufite ukora hano umutuku wanditse cash out, ukabona ukayisaza yose. Ari hese? Ngaya. Eh, aya ngaya yanditse hano? Yego. Ese nagiye Imana uzi ko ayisaza 2000? Proposa. Ndavuga ati: "Se uje gutera ivi bimeze ku mutima?" Ntabwo namubwiye se Ntabwo yaje bivuga. gutera ivi ni biki. Ndifa nyine, ndikaruma, ngira ute, nanjye arambwira ati: "Ndagukunda." Washimira gute? Nyine ntabwo namweretse ko binshamaje cyangwa binshimishije ko nanjye namukundaga, urumva namweretse nyine ko nta bintu bya danger. Numva noneho byandi by'abakobwa, mbese turabyemeye dukura, ati: "Ah, ntabwo byakunda kano kanya, sinkuzi," ibiki n'ibiki, kandi rogare narashize, nashiriyemo. Kakiryo kacu. Ngo icyumweru ibiki, njyewe nyuma y'icyumweru kimwe ngo nzaguhe igisubizo, ariko mana. Indabo se yazisubije cyangwa yaziguhaye? Azisubizayo mu bihe Uzima nazifashe ofisi mbere yawe. Cyane, ubu ngubu tumeze gutya. Hajya utaha he? Aha, nako itike nanga? Ni 2000. 2000? Gira ahubwo ntayo imvura itaranyagira. Ajya kari danger. None se chérie, nta tike mfite ngewe. What? Amafaranga yose yanshiranye. Urumva umajije kwirirwa unyikaraga hejuru ngo itike yagushira. Ko se wirakara nawe? Gute ntarakara? Aka umuntu twari twishimanye utangiye kurakara. Wowe Oya, utangiye reka nkubwire. kundakaza. Urumva? Wabibona? Ni agaswigi. Game rero. Kahisaza hose. Yego. Yababa we rata, nkabona ba Bill Gates barakize, nkayoberwa ukuntu narakoraga nanjye nkakora, Bill Gates agakora agakira, kumba akinisha iyi mikino. Igisubizo kiri hano. Hey, bariya bakire bose ni uko babigenza, yego Ushobora rata. gushyiraho 2000 ukavanamo miliyoni. Wiki? Ukabona miliyoni. Ese ko narakuba nugura imodoka? None se wakira nugura imodoka, izina ry'Imana? Biri muri Ko gahunda. mbona bikiza. Birakiza. Yababa Izo we. amafaranga ninjiza. Bikiriramo hano muri kano gatelefone kanjye, birajyamo bite? Nzabikwereka. Uba ugira ngo ntegerwe nande wundi? Se nyine nanjye ko naguhaye izanjye, numvaga itike iragusubizayo uri buyimenye. Ndumva ntakihanganira man. Uzi ukuntu nshaka kujya mbona mwita chérie, akanyita chérie, akampamagara, akambaza ko nabyutse, ibintu nk'ibyo. Uzi ukuntu ari byiza ariko? Ndabyumva. Cyamaze igihe kinini ndi single. Single, umukobwa uba single biragoye. Biragoye, ariko njyewe usobora buriya navuga ko ruriya ari urukundo koko. Ruriya ntabwo rwari urukundo. Urwo nshaka ni ruriya. Yego. Mu kazi ntashye ryari ryari, ahubwo uyu munsi nzi ko turi bujye muri salon. Mfasha nanjye, uyu munsi nari napanze kujya muri salon gukoresha inzara. Ndeba, akazi sha. kabaye Imana we, basi mva ahubwo se wenda nawe ugiye no gutaha. Ahubwo ko ntawe shawe nabona bafite umukozi, urasanga yabisoje. Njye mfite imyenda ngiye kumesa, ngiye kugira. Si ukavuga umukozi ngo ubwe n'agakwege, ugasanga yagiye mu mafuti, si binagutanga. Naba nawe ariko Ushobora kugenda arabahari. nkitekera. Naba nawe arabahari. Gakwege hari se? Wenda urasanga yakoze nawe Biragoye. ugasuku yanakoze. Ayiwe, biragoye. Kuko Wamamagaye nze hano, nta tike ufite yo gusubiza mu rugo. Mfite imfunguzo. Rwose. None se ahubwo urumva we nta tike wari ufite iragutahana? Mba mubwire chérie, ibintu urimo ntabwo ndi kubyumva, iki kinyarwanda. Wajya unyorohereza nawe ubu, kuko urumva harya. Izina ry'Imana, ndakize Rudoviko, noneho ntabwo ari bunyire. Dore ngiyi. Yababa we! Uzajya ubikora. Ndashyiraho amafaranga gute? Shyiraho 100. 100 gusa? Yego. Ahano? Yego. Ifite ashyiramo password? Ngaho ushyiramo password, ngaho ukina. Yababa we! Ukanda hano ku kadege? Yego, hanyuma ukajya ukina. Ehe, ndi kubibona. Kina. Ko kagurutse. Eh, Yeah! nako. Ko ari kuzamo imibare. Yeah! Cash out! Ubonye ko yafashe se? Ariko ukavuga umukozi ngo ubwe n'agakwege wanjye biba bigoye. Ariko ntabwo se ushatse kuvuga ko wowe nanjye hari ahantu duhuriye? Gakwege iyo ngize Imana nkakoma nkabona aje gufungura. Ukabura biba bibaye. Ariko ntacyo uba wasize umuntu ntibakwiba. Kandi aba yagiye muzamubiye. Oya ariko se. Nuye we gawe. Oya nawe incuka ndeka nitaye. Ntabwo wumva ndi kwitotoba mwandiga ko yarabisanze nyine se abakozi bose si bitotomba bagira buja n'ababitotomba. Oya uriya wararembye. Ntabwo bari bunyere nahita mufata umuzungu. None se ahubwo ubu ngubu nashyizeho ijana washyiraho nka segisabu sinagera none menshi. Miliyoni noneho ushyiraho. Shyiraho segisabu. Ndabakiranye gakwajya mbaye umukene. Aha uretse. Kagurutse. Ihita nkagurutsa. Yego. Kawushawote yabaga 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 yabaga. Niza ku gafone kawe. Fone yanjye imaze iki? Shuba nije. Fone? Ya. Okay. Akira. Shyiraho pini yawe. Ese wampaye fone yanjye mwana. Nise ugiye gukora ibiki? Aya niyo ngiye kwishyiriraho. Nise ugiye kwishyiraho kandi amafaranga ni aya Landlord se. Landlord Ni ukuri wahoze kw'Imana birangira reka ibyawe nkubwire. Shure basi nyumva nyine nyumva. Ase wanyumvise? Nyine itonde. Oya buretse. Nyine buretse basi nyumva. Nyine nyumva. Njye maze iminsi 3 irenzeho iminsi 3 ntaramwishyura mwana. Sore kugira banyirukane bikumarire. Ntabwo bindeba pe. Telefone yawe. Icy'ingenzi ni uko yangezeho. Byarambiwe byawe nawe ntabwo bindeba. Moyi nizere ko umutima ukoze neza kabisa. Ntumbwire ko yanyemeye ko aba hano kandi atari hano. Si mwana nk'ubwo nk'aya magambo uba ufite nayikibona no mu bihe bitararenga. None se ko umuntu mwese mwarakaye? Nizere ko ibintu numvise atari. Ah sheri uragarutse. Wino Landlord wari urimo ambwira. Uyu se nyine uyu ni inshuti yanjye. Ziragiye Imana nayo barayajyanye. Nese biragenda gute ko hajemo umutuku se kakahita kamanuka buri kanya. Komeza uzamure nyine, komeza ugerageze uzamure. Kirandi. Yego ushyira ayandi. Kuko urakomeza ukagerageza kugeza igihe nawe ubona uriye. Yego ntabwo urambirwa. Ahubwo nkaraga ibiceri byanjye nigendera. Ibihe biceri se? Mbesire gusa. Hibariye hamwe ibintu buko. Ese arabwongera. Uriya mwana yari kuzagaruka nka bomora none ibi bintu bukoze. Ese kuko ntabwo wambwiye igihe wambwiye cyarangiye ndahaza nyine nk'uko wabimbwiye. Hajya uba umuntu w'umugabo man iyo tuza kuvugana nyuma nta nubwo nari kongera ahandi. Ese ntabwo wamenyesheje. Nta n'ikintu tuvugana njye ntabwo nakwishyura tukahubwo turi imbere wowe uri kwica diro kandi man. None se ibiceri byanjye nukomeza ubwo bugoryi man uzaba. None se ibiceri byanjye none ukakura ariko sha ubundi urambaza iki? Urambaza. Izina ry'Imana ariko nk'ubu nkawe iyi mikino wazanye ni bwoko ki koko? Komeza ugerageze impaka ugaruje we bakuriye. Yumvira iki kikaritasi izina ry'Imana ndakina se ndakinisha ayo yose bayariye nayo nariye bayariye nayo nari mfiteho bayariye ayo nyoko bari baranyoherereza yiyene nayo bayariye nayo nakurikije n'ingurube n'iki byose n'ihene wa ngurube we wasumbira igihe wambwa we ubu ngubu urabona mbaye wona ubu se ndakina gute?